Nongeye kugusuhuza kandi nkwaye ikaze. Uyu munsi ngiye kukubwira umugani w'amagorwa n'ibibazo bizanwa n'intumva. Uri kumwe nanjye Cyiza Ngarukiye Boniface. Mboneye kukwibutsa gukora subscribe kuri channel yacu CNB TV kugira ngo ibyiza nk'ibi bijye bihora bikugeraho iteka. Munyemerere rwose, munyemerere mbacire umugani, mbabambuze umugani, n'uzava ikamigani azasange ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Harabaye ntihakabe, nibyo koko. Kera habayeho umukecuru, yari afite abuzukuru yareraga, yahoraga abatoza kuzakura bafite imico myiza n'uburere bwiza. Bageze mu gihe cyo gukumika no gusoreka, batangira kumunanira no kwigira ibyigenge, ntibaba bakibashije kumwumvira no gukurikiza impanuro yabahaga. Batangira kwishora mu ngeso mbi n'ibindi byinshi by'urukozasoni, bihabanye n'imyitwarire myiza igomba kuranga umusore n'inkumi. Kugera ubwo bamusigaga wenyine bakajya mu maraha, daweya ngo bakarya n'ubuzima da. Bagataha ijoro riguye. Umunsi umwe umukecuru yiriwe aho abura umuvomera amazi cyangwa ngo anamufashe n'utundi turimo nkenerwa, maze ishavu n'agahinda biramwegura atangira kuyonga. Abana batashye basanga umukecuru ari kuyengera, maze baramwegera batangira kwibaza ibibaye birabashobera, ibikoba birabakuka, batangira kudagadwa. Bakubita hirya no hino babura icyo bakora n'icyo bareka, niko kuvuga bati: turazibandwa tuzerekeza he ko tubona twatewe n'abakurambere? Bakomeza bagira bati: ishyuuu, aho si igihano giturutse ku Mana kubera uburere n'ubupfura bwacu bya ntabyo? Ntabwo byaje gutinda, umukecuru yahindutse urutete rw'umuceri abana birebera n'amaso yabo. Bararufata barushyira mu kibiriti, batangira kurira hafi amarira kubakamuka, boshya bishyura inka ya Nyangara. Ese nawe bakubwira ngo irinde kwiyandarika no kwishora mu ngeso mbi, ukarenga ukabyishoramo. Ingeso mbi zose aho ziva zikagera ni izo kukwangiriza ubuzima n'ejo hawe heza hazaza. Nibyo koko, uburirwa kenshi n'abakuru baguha inama z'ingirakamaro, ukinangira ukabima amatwi, ukikorera ibyo wowe wishakiye. Wakabaye umenya ko irya mukuru ritinda ariko ntirihera. Nyamara iyo umuntu agezweho n'ingaruka z'ibyo yakoze kandi yari yaraburiwe, atangira kurebera mu myotsi nka bakame, umuruho, ibibazo bidashira n'imibereho mibi bikamwoka mu bwo. Imibereho ye myiza y'ahazaza igasigara ari umugani. Burya ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva, kandi ngo utumviye se na nyina yumvira ijeri. Uwo byagendekeye bityo nta mahirwe aba agifite yo gusubiza iminsi inyuma, wenda ngo amere nk'abamarayika yitonde. Ngayo nguko, ngibyo ibibazo n'amagorwa bizanwa n'intumva. Nk'uko byagendekeye aba bana bananiwe kumvira umukecuru wabareze, agahinduka urutete rw'umuceri birebera. Cyakora bamaze gutakamba no kurira bagahogora, uko amarira yabo yarwaga kuri rwa rutete rwaratoshye rwongera kuvamo umukecuru. Maze bariruhutsa, biyemeza ko batazongera kumushavuza, barahira ko bagiye kurangwa n'ubupfura n'imico myiza y'abatoje. Sinjye wahera, hahera umugani. Kandi ntukeke ko amahirwe ya kabiri aba bana babonye we wapfa kuyabona bikoroheye. Urabe wumva birenge ni wowe ubwirwa, kandi ngo burya nk'uko bisanzwe iteka abwirwa benshi akumva beneyo. Inyemerera nsoreza ahangaha, ndagushimiye ko wabanye nanjye. Ibuka kugenda ukoze subscribe, kundi bitukugezaho unabisangiza abandi. Wari kumwe nanjye Cyiza Ngarukiye Boniface, nkwifurije amahoro n'ibyishimo, impagarike n'ubugingo kuri wowe iteka. Inama nk'izi z'ingirakamaro nakagaruka.